Ikaze nanone ku kwiza Reso TV ndi Clement Bajamahe turagarutse. Abantu bakomeje kugenda bibaza byinshi ku muzuko w'abapfuye. Umuzuko w'abapfuye abantu baravuga ngo bamwe bakavuga ati ase koko umuntu arapfa akazazuka. Ese koko abari bakemeza ati umuntu yapfuye arazuka. Bishop Deo Gasana twamugariye kugira ngo yongere agire icyo atubwira kuri iki kintu abantu bagenda bibazaho. Ese koko umuzuko w'abapfuye uriho uzabaho turakwakiriye ku kwizera Yesu TV nanone murakoze cyane murakoze kuri cyo kibazo mwari mumbajije nibyo umuzuko w'abapfuye uzabaho ushingira ku cyo uvuga kuzabaho kandi abantu bagiye bapfa kuva kera na nubu ntibarava iyo bagiye ari hasi mu itaka nshingira ku rupfu rw'umwami wacu Yesu Kristo ubwo yapfuye akabambwa akamanuka akagikuzimo akazuka niwe mfura mubazutse kandi koko dufite imenyeso byinshi bikomeye bitwereka yuko abapfuye bose bazazuka imenyeso byinshi bikomeye no kuvuga iki kuvuze Yesu gusa ahundi arabandi bageze bapfa bakazuka nta bandi bigeze bapfa ngo bazuke Yesu Kristo umwana w'Imana niwe wapfuye akazuka ariko ni nawe gukomera ni nayo mpamvu nkoresheje ijambo mu bwinshi kandi mu gukomera kubumana nuko yatsinze urupfu na satani akazuka ni shusho ni kimenyetso cyuko umuzuko uzabaho akoze cyane none se ko abantu bagenda babyibazaho cyane barabibona bigasa nk'ibipindi by'ababyigisha abantu bigisha ngo ati abantu babazazuka bazazuka ntago byumvikana impamvu benshi babyibazaho kuki abantu benshi babyibazaho bagasa nk'abanabihakana n'ukubera iki nta mpamvu nimwe bagombye ko babihakana cyane by'umwihariko nk'abantu twemera ko Yesu Kristo ari umwana w'Imana kandi ko yapfuye akazuka iyo ni ishusho n'ubuhanuzi bukomeye yadusigiye yuko abapfuye bose bazongera bakabaho uribuka hari gihe ubwo yazukaga yase satani ifunguzo azimukura amaboko aramuboha arangije kumuboha akingura ibituro by'abera amaze gukingura ibituro by'abera hari abantu yakuye mu bituro bari barasinziriye kandi intumwa n'abanuzi barababonye barababonye babonamo ba Dawidi ba Abrahamu ba Isaka ba Yakobo babonamo ba Yosefu abari barasinziriye mu bituro barakangurwa bazukana n'umwami Yesu cyari kimenyetso cyuko umuzuko uzabaho kandi ko bapfuye hari imbaraga zizongera kubaho ubuzima barazutse bajyana Yesu mu ijuru cyangwa baba muri hano muri Afrika cyangwa mu yindi migabane barazutse cyane cyane mu bijyanye n'umuzuko abantu bose barangije urugendo mu buryo bw'uyu mubiri yo bapfuye ntago bagaruka muri uyu mubiri urugero dufite nk'ibimenyetso yo dupfuye dusinziriye twebwe turagenda bagacukura ahantu bakadushyiramo bamara kudushyiramo uyu mubiri ukabora ariko mu bumana hari ubundi buzima hari ubundi mubiri twambara awo mubiri rero ni wuzuka ni nawo uzahabwa kubaho kwiteka mu bwami bw'Imana abo bandi bagiye herere baye Dawidi numvise urutonde rw'abantu njya numva muri Bibiliya bajyanye na Yesu barazamukanye mu kirere mbo barazamukanye kuko ikigaragara ntago bagarutse ngo bambare uyu mubiri twambaye barazutse barongera bagaragara mu murwe Yerusalemu abantu barababona kandi baragaragaye cyane noneho nyuma yaho barongera bajyanwa n'Imana mu bundi buzima
Hano muzu kwa bapfuye kugenda bibazwaho nta kuvuga ngo muri bibi yase byanditse harantu twabibona harantu twabibona deka dusangire ijambo ry'Imana dusanga mu gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa ibice bibiri ku murongo wa 22 noneho twumve ibijyanye n'umuzuko n'imiterere yawo dusome mu izina rya Yesu yemwe bagabo ba Isiraeli mwe nimwumva ya magambo Yesu w'i Nazareti wa muntu Imana yabahamirishije imirimo ikomeye n'ibitangaza n'ibimenyetso ibyo yamukoresheje hagati yanyu nkuko mubiza ubwanyu uwo muntu amaze gutangwa nkuko Imana yabigambiriye ibimenye bitari byaba mwamubambishije amaboko y'abagome muramwica ariko Imana yaramuzuye ibohoye umubabaro uterwa n'urupfu kuko bitashobotse ko akomezwa narwo mwakire neza ijambo ry'Imana urupfu ntabwo rwakomeje umwana w'Imana Yesu azano ku isi yarafite mission yarafite intego yarafite umugambi ariko umugambi wa Yesu nyamukuru kwari ugucungura no gukiza umwana w'umuntu ubundi uhereye kuri Adamu ugakomeza nabandi bose bagiye bakurikiraho abo bose barapfuye basinzirira mu bituro kuko mubi Satani yaramaze kujugunwa hasi yarageze kuzimu nubango baba basinzirizwaga iyo ngiyo mu gitaka bakabaho ubuzima butazongera kwibukwa Imana kubwo urukundo rwayo yitegereza ikiremwa muntu uburyo kigenda kigahera imbabazi zayo ziguma ku muntu yohereza umwana wayo w'ikinege Yesu Kristo kugira ngo umwizera wese atarimbuka ahubwo ahabwe ubugingo buhoraho Yesu ageza no ku isi yaje rero afite misiyo ikomeye cyane yari misiyo yo gukiza umuntu nkuko tubibonye yamukijije ate urupfu Yesu ageze ku musaraba kubera umwanya twa dufite ari mutoya Yesu ageze ku musaraba hari ikimenyetso cyagaragaye yuko aje gukiza umuntu yaravuze ngo byose birarangiye ibyari birangiye ni ibiki Satani yari yarihereranye abantu yarabagize imbohe yarabagize imbata yarabashyize hasi yarabarambirijeho Yesu umwana w'Imana amaze kugera ku musaraba aramanuka ageri kuzimu ageze kuzimu nkuko twabibonye afata Satani zambaraga zari zaramize urupfu zararufashe ndetse umuntu agomba gufa byiteka Yesu afata urupfu aruhindura ubusa yaruhinduye ubusa gute Yesu yafashe rwa rupfu ararwica amaze kurwica azana ubuzima ba bantu bari barapfuye barasinziriye mu bituro Yesu arongera abaha gukanguka arongera abaho ubuzima barongera babaho mu bundi buzima aba rero aha twasomye bamaze kuzuka Yesu amaze kuzuka amaze no kukangura aba bari barasinziririye mu bituro abazamuye abagejeje ku isi bageze Yerusalemu hari abantu bababonye mu bantu bababonye hari arimo intumwa Petero umwigishwa wa Yesu Petero muri ibi ngibi yabonye yandika abwirijwe n'umwuka w'Imana arandika hano ku murongo wa 24 w'iki gice twasomye cy'ibyakozwe n'intumwa arandika ngo ariko Imana yaramuzuye Yesu yarazutse uku kuzuka turi ku ijambo rivuga ngo umuzuko w'abapfuye koko uzabaho umuzuko w'abapfuye uzabaho abapfuye bazongera bazuke bazazurwa n'imbaraga z'Imana izo mbaraga nizo zaboshye Satani zica urupfu zirukuraho
zitanga ubuzima izo mbaraga nizo zizongera kuzura abapfuye zizakingura ibituro byabera nibindi bituro byasinziriye nabyo bizongera bikangurwe kugira ngo bijye gucirwa urubanza ibyo bizaba ryari se ko numva byavuzwe kuva kera nta maherezo se nayahe bizaba ryari Yo dusomye ijambo ry'Imana Yesu yaravuze ngo aragiye ariko ntabwo azatinda kandi uko tumubonye agenda niko azagaruka dufite ijambo rikomeye ry'ubuhanuzi n'ukuvuga ngo twebwe icyo dusabwa guhora twiteguye kuko tutazi umunsi n'igihe n'uyu mwanya n'iyisaha n'isegonda tuvugana Yesu yaza niyo mpamvu umuntu wese akwiriye guhora yiteguye kuko atazi umunsi n'igihe hanyuma abatabyumva neza yuko uwo muzuko uzabaho urababwira iki ni urababwira iki gifatika yenda utajya mateka marima ni biki bahe uburyo bashobora kubyemera koko ibyo bintu byuko umuzuko wabapfuye uzabaho urugero murajya mubona ko dupfa kandi gupfa ku muntu wese wageze kuri isi ni ngombwa niko bizagenda ariko mu buryo bwa muntu kubera ko twizera ku Imana iriho kandi ryo yaremye umuntu ndetse imuremye imukunze imuremana urukundo rukomeye cyane dufite rero icyizere gikomeye twizera Imana yuko abasinziriye bazongera bakagira ubuzima mu Mana kuko Imana ariyo irema kandi ari itanga ubuzima kandi ari ibeshaho abantu abasinziriye bazongera bakangurwe kugira ngo bajye mu bundi buzima Imana yabateganirije biterwa n'ikireyo kubatabyemera mbo nta muntu numwe wagombye kubatemera umuzuko wapfuye kuzabaho ariko bitewe n'imyumvire n'impamvu nica yaha n'ukugira ngo tuganire ku ijambo ry'Imana n'ukuvuga ngo umuntu wese yagombye kubireba akabibona kuko muri twebwe harimo izindi mbaraga z'Imana zitari uyu mubiri gusa twambaye ahubwo umuntu kubwa rwa rukundo twabonye Imana rushijeho gukunda umuntu mu buryo budasanzwe ni nayo mpamvu uyu munsi uyu mwanya tuvugana umuntu atekereza yumva areba avuga hari izindi mbaraga zituma umuntu avuga anareba anatekereza anumva twebwe izo mbaraga ntabwo tubasha kuzikira ariko ni imbaraga z'Imana niyo mpamvu umuntu wese uhumeka wumva uvuga yagombye no kwibaza ngo kuki ntemera ko muzuko uzabaho ese nimba mpumeka igihe kikagera umwuka ugahagarara iyo umwuka uhagaze ubugiye ese iyo mpumeka mpumeka umwuka uvuye ese kuki umwuka mpumeka utanshiramo ni ikimenyetso cy'uko Imana ariyo ifite ubuzima bw'umuntu mu kubaho k'umuntu abapfuye bazongera bakangurwe bahabwa ubundi buzima n'Imana tusatira umusozo Bishop Gasana Deo ese ubona abatabyemera cyangwa se abatabyizera atari uko byavuzwe kuva kera bikaba ntaho byabaye muri iki gihe cyano urumva byo vuga ni bya kera mu gihe cya Yesu agiye cya Yesu ari hano kwise none abatabyemera suko yenda byabitinze byari bihora bivugwa yenda ntabibaho ngo bibemeze abatabyemera bashobora gushingira ku bintu byinshi batabyemera ni nayo mpamvu Imana yashyizeho umurongo w'ivuga butumwa ishyiraho n'abavuga butumwa n'ukugira ngo abantu bakomeze kuvuga ubutumwa kandi bagaragaza neza ibijyanye n'umuzuko w'abapfuye kuzabaho ubutwe turi kuvuga ubutumwa muri iki gihe ni igihe Imana iduhaye naga Imana iduhaye niyo mpamvu tubasaba bene data ba Kristo bavandimwe bakozi b'Imana bantu b'Imana mu ngeri zose kugira ngo mugendane natwe kandi murushaho kudufasha kumva iby'ijambo ry'Imana kuko igihe kizagera natwe tugende haza abandi ariko ko biza ibihe bizagenda bikurakuranwa biragaragara ko umuzuko wapfuye uzabaho abapfuye bazazuka ryari muhe mwaka gute abapfuye ntabwo uyu munsi njyewe najya kukubwira ngo cyangwa kubwira abantu ngo nzi nimba ari kuwa mbere cyangwa ari kuwa kabiri ariko twebwe abakristo kwizera neza tudashidikanya ko umuzuko bapfuye uzabaho
kandi ko abacu basinziriye mu bituro bazakangurwa kandi ko tuzongera kubonana mu bundi buzima tuzaba twambaye undi mubiri utari uyu kandi uko Imana izasa niko tuzasa dufite ibyo byiringiro ntabwo tuzi ngo ni none nejo ariko n'iyi saha n'uyu munota nejo byaba hazazuka abantu bameze gute mu myifatire isanzwe yo mu buzima busanzwe ndetse no mu buzima bw'ibukamana abazazuka n'abantu bameze gute ubundi ibituro byose by'abasinziriye bizakangurwa bazava mu bituro bakanguke noneho harabazakangukira gucirwaho iteka abona abakoze imirimo mibi bacyambaye uyu mubiri twambaye aburubanza rwabategereje nino mpamvu hari ivuga butumwa kugira ngo yemwe bene data bakoze b'Imana bantu b'Imana ibyaremwe muhindukire mwumve ijambo ry'Imana muve mu bidatunganye kugira ngo namwe muzabashe kuzukira guhabwa ubugingo bw'iteka hakazabaho nabandi bazazukira guhabwa ubugingo bw'iteka niyo mpamvu muri muvuga butumwa hari nuko Imana idafite umugambi wo kurimbura abantu kugira ngo bazarimbuke by'iteka ahubwo yatanze umwana wayo kugira ngo abantu bazabeho mu buzima bw'iteka reka dusoze uzamurisengesho kubabyizera ndetse no kubatabyizera bose ubahurize hamwe bitewe nuko ugiye kuyoborwa tugwaye mwanya uwo gusenga murakoze cyane reka tuzamurisengesho dusenge umuntu wese udukurikiye kubw'imbabazi z'Imana yakire neza ijambo ry'Imana data wa twese uri mu ijuru wowe ushobora byose mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu izina rikomeye izina twahere mu bugingo buhoraho umuzuko wapfuye uzabaho kandi watanze ikimenyetso gikomeye cyo kuzuka ni wowe mfura mu bazutse kandi mwami imirimo yawe irigaragaza kubukora kwawe gukomeye dusenge abantu bose bumvise iri jambo kandi bizeye biteguye kuzazukira ubugingo bw'iteka uzabazure kuri wa munsi w'umuzuko bazahabwe kwicarana nawe mu bwami bwa data urakoze tubisabye Imana dushima twizeye twiringiye izina ry'umwami wacu Yesu Kristo amen amen turagushimiye urakoze Bishop Deo Gasana wakoze kwitabira ubutumire bwacu murakoze cyane namwe turabashimiye kuduha umwanya wo kudutumira by'umwihariko Crema Imana iguhe umugisha kandi uri umukozi w'Imana Imana ihagurukije muri iki kinyejana kugira ngo uyikorere Imana iguhe imbaraga kandi urushirizeho kurushaho kuyikorera uzabona ingorano zikomeye turongera nubundi gushimira by'umwihariko Dr. Aloyzi Sirasi okay Sirasi Dr. Sirasi ahuri hose kwizera radio urumukozi w'Imana ushitse kandi usize amavuta mushumba ahuri hose Imana iguhe umugisha kandi urushirizeho cyane gukorera Imana uzabona ingorane ikomeye cyane kandi wumviye Imana ugira iyerekwa rikomeye cyane gutoranya ubwirijwe n'umwuka w'Imana umukozi w'Imana Crema kugira ngo aze gufatanya natwe n'abandi bose bumva ijambo ry'Imana kuri Kwizera TV Kwizera Yesu TV kugira ngo uyu mukozi w'Imana umurobanure ubwirijwe n'Imana Imana iguhe umugisha kandi n'umukozi w'Imana ushitse uyu mukozi w'Imana ajya nshimisha umukozi w'Imana cyane umunyamakuru ni umunyamakuru ariko Imana ihamagariye kuyikorera njya gushimisha gute papa ujye ushimisha kuko mu buzima busanzwe nakubonyeho imbuto za gikristo kandi numva izo mbuto ziranyubatse mu byukuri ntusanzwe muri iki kinyejana Imana iguhamagariye kuyikorera kandi kuraje uzabona ingorane ikomeye cyane ariko bugingo bw'iteka murakoze tubasabye amahoro y'Imana amen udusurize mama n'abana.
turabikora turabasuhuza cyane shuti bakunzi mukurikiye Kwizera Yesu TV mwabanye natwe turabashimiye mwumvise ko nanjye mbaye nanjye nawanga kuvuga neza nanjye ndagushimiye cyane Bishop namwe kandi mukomeze mugire ibihe byiza mubana natwe Kwizera Yesu TV ariko burana cameraman nawe nanjye mureka mushyiremo n'umuntu utuje n'umuntu utuje cameraman nanjye ndakuvuze abantu utaza kugira akantu kagashyari se byose n'umuntu utuje umujama mwiza cyane ndabara umunyamakuru hari uri kuri tekinike z'ibyuma yenda nanjye nkandi hano wakoze reka nayo tubashimire kandi namwe tubashimire mukomeje kubana natwe kandi rwose tuzadukomeza kugira ibihe byiza mu buryo umwe ku bundi rukoze gusobanukirwa yaje akebura abantu babihakana batabyizera kandi batizera umuzuko w'abapfuye ngayo nguko rero ukomeze mu ryoherwe nibiganiro tugenda tubageza mu ryo mwe kubundi ibihe byiza cyane Yesu niwe shuti yawe.